Afande, dore ngibi bya bisambo byatwibye intwaro. Ibi ngibi. Twebwe. Buriya ni twebwe. Salamu. Ni fresh. Biracamo. Biracamo narebe. Gahunda wayimenye se? Uyu muhanda ni njye wawuteguye, ndabizi, nta leta iri bucemo, ni abaturage basanzwe. Ubu ngubu kuza kurya aha ngaha ni CIA, ikigo cy'ubutasi cy'Abongereza. Ubusanzwe se wari wagikoreraga? Oya, ntabwo nagikoreraga, kandi twaje. Abizi ko haca abaturage hano bafite boro. Njye nabipanze, ndabizi, abaturage barahaca basanzwe, leta ntabwo iri buhace. Kubw'umutekano w'igihugu nta muntu wakurikiye. Yes, afande. Ariko intwaro ngo mwarazigurishije? Oya afande, aduyi yarazitwibye. Urashaka kugambana igihugu cyababyaye? Papa afande, ahubwo ni ingaruka zo kurangara. Wibye intwaro zingana gute? Zose afande. Zose barazitwaye? Yiga afande. Urumva mutarimbuye igihugu sha? Babarira afande, tugiye guhiga ibyo bisambo byatwaye izo ntwaro paka tubibonye. Ahubwo afande, hari akantu twashakaga kubasaba. Akahe? Mwatwongereye intwaro tukajya guhiga ibyo bisambo byatwibye. Intwaro zihari ziri ku muhari, ariko turashaka ko mugaruza n'izo zindi. Ibyo si barabijyaga. Afande, turazigaruza. Fungura urebe ibintu biri mu mahosha. Yes sir. Afande, harimo AK-47 ebyiri. Izo ziri bubakorere. Yes sir. Yes sir. 11008888 number 1488-dash-dash. So ndakeka izi ngizi ziruze kubaha, ziri bubakorere kabisa. Yes afande. Wumvishe amabwiriza rero, CIA, ikigo cy'abatasi cy'Abongereza. Ndabona ari n'umuntu uri Hano sasa n'abantu bahari. Oya, ntabwo uri kumubona se? Uri kuza. Uriya, tujye mu kazi, tujye mu kazi. Mpamagare ku ruwari. Bitu by'abashaka. Ni byiza. Amakuru yawe? Amakuru yanjye arakureba. Uri kuva aho uri kujyayo? Ndeba Kujya aho ntabwo nshaka. byandera. Aho uri kugenda urahazi se? Ndahanze. Muri karitsiye se si ibisanzwe? Muri karitsiye ni ibisanzwe. Ubonye kwizungukishwa umuhanda wa karitsiye ni iwawe ni kwa so se? Mbese si ubutaka bw'umurenge n'abantu bose se? Uzaba uri kuvugana nabo niko sha uzaba turi bo mumbwirire sha. Dukorera CIA. Ikigo cy'ubutasi cy'Abongereza. CIA. Kirwanya forode, dukorera Kacyiru. Munsi y'ikigo cya Mburabutungo. Ngo Ngoma na Rusizi. Buriya bishatse kuvuga ngo iki? N'ikindi cyicaro kiri. Dushaka gupima ko nta forode ufite. Ucuruza forote hano? Bigaragara se abazicuruza? Mwese ahubwo bigaragarira aho abazifite. Dushaka kugupima. Mupima ibiki? Nabone ibitoki ahubwo. Uri kubibwira Musore, nde? uri kurusha ubutabera kandi ushobora gukatirwa veni izuba. Gute se? Reka turebe. Unsaka ibiki? Wirwanya leta wowe, wirwanya Ibiki leta. se? Wirwanya leta. Reka turebe niba nta forode ufite. Uragenda ku mahoro. Ako biranze Wirusha mwigiza ubutabera. abantu b'umujinya. Mubwire yirusha ubutabera. Yampaye uramenye ako kantu ni kabi. Baramubwira, ndabona idafunguka yashyizeho supaguru. Fagitire y'ifone iri hehe? Fagitire si iri? Fagitire y'ifone iri hehe? Ntayo mfite. Iyi ni forode. Igomba kubikwa ikabanza ikajya gukorerwa isuzuma. Basanga idafite forode ukayigumana. Mu ruhe rwego se ariko ubundi? Si twakubwiye aho dukorera? Mukorera he? Mubwire Kacyiru. Ibyo ntabwo biri kundeba cyane ariko. Kacyiru niwe uzadusanga. Ibyo ntibindeba. Wigura ubutabera, urashaka kurwanya ubutabera. Igendera amahoro. Igendera amahoro. Igendera. Wowe uzadusange Kacyiru. Ngo sindi ikigoryi. Bageze abasange Munsi y'igiti cy'ipera. Munsi y'igiti cy'ipera. Mana yanjye. Cyane munsi y'igiti cy'ipera ko. Ntabwo cyadukurikiye, ariko Wabibonye? Birakase. Nabikubwiye, forode nta fagitire afite, senkani turaziburamo se? Ni gusa se akuye ikigo. Wowe nabikubwiye. Ni nk'akashami. Kambwire nuze we. Urabura abandi nka babiri. Subira muri wa muhanda. Mu mujyi, Buriya duhita kiriya twirukanka. cyagiye. Reka mbwire, njye ndakubwiye ngo Satani ni ibiremwa by'Imana yashyizeho, ibaha power, ibaha imbaraga. Ariko kuki utavuga nk'umuntu ufite ubwonko bwinshi? Nta iwacu nta muntu wigeze yiyahura, iwanyu bariyahuye se? Reka mbwire rero. Ibyo biswende bifite iki? Ujye kunywa sha uwo mwanda mwana. Nabonaga bizaguye ari bibiri bigenda bitera story nk'ibigabo, naho n'imbwa se. Ibyo si barabijyaga. Ubu ni Imana izaguhana nawe. Reba uriya bupeti ushaka ubwaka ruriya rugofero umwana. Ariko ngo ni imiruho. Ni impeta. Turabona abandi se w'isaha tumaze hano. Sinakubwiye ngo uriya muhanda njye nawize, nawipangiye, ibintu byose ndabizi. Aha ngaha dutegereze cyangwa ko tegereza turanye na hema. Bite byabuze? Si byiza kuko muri utugabo twanyitambitse. Uzi uduki? Utugabo. Aho muri kuvugana. Nabamenya gute mutanyibwiye? CIA. Ikigo cy'Ubwongereza cy'ubutasi. Dukorera Kacyiru. Munsi y'ikibuga cya Mburabuturo. Ngo? Ngororera iwabo baseka. Iki mu gikapu? Ese birakureba? Biratureba kuko dushinzwe forode zinjira mu gihugu zitemewe. Rero si forode. Twabibwirwa n'icyo utatweretse. Ko atari ngombwa kubibereka. Ubu ngubu byabaye ngombwa kubera twagufashe. Ibyangombwa biri. Ni nabyo tunashinzwe mbere yo kubaza ibyangombwa kwereka ahubwo. Namwe munyereke ibyangombwa. Waretse kugora ubuyobozi musore, waretse kugora ubuyobozi, wamubwiye. Toni, genza gake musore, genza gake, sinkuzi ntunzi. Genza gake, genza gake. Reka bagusake, wigura ubuyobozi, musake, musake, musake wowe. Banza nywemo kompiyuta idafite fagitire. Mwana twitangiye ku musaraba utitaye ku byaha byacu twakoze. Imbwa karashobotse. Ubaye iki se? Reka nzi iki mwana. Iyi ni kompiyuta idafite fagitire. Idafite fagitire. Yesu! Tubeshye ikora iki musore? Ndwanya abashaka kwangiza igihugu nkabo. Igihugu nkatwe? Buriya ndebye ndebeye imbere gutya ubona ndi umwana mwiza, ariko mu mutima ndi Satani. Mbwira ikintu ukora. Uri umusirikare. Kabisa umusirikare. Dusanze rero uri umusirikare mwiza. Wanakwiriye gufata igikapu cyawe kuko nta forode ufite. Nigendera amahoro. Uri umuntu wo kubana gambana igihugu rwose. Umusirikare mwiza. Intwari y'igihugu. Igenda. Wari meza igendeye rwose. Ni ukuri tubonye uri umuntu mwiza. Ukuri kw'Imana. Afande wabibonye? Nabwo yaragambanira igihugu. Ikigaragara turanakijijwe. Mwe muri abantu beza, ukorera Kacyiru munsi ya Mburabuturo. Reka tunigendere. Reka tunigendere. Ubu uri muzima. Umva se basha, mugaruke hano ngaha. Twebwe? Oya mwebwe ko bikanura nk'injanga zaraye mu mazi, muze hano se. Afande nabonaga ari umwana mwiza. Wese wabibonye? Ntabyo urabigenekereje, naje gusanga afande yarasengaga. Ubundi ndi umwana mwiza nuko ndi ku nshinga. Ese uduhamagariye iki? Ndi ku nshinga. Inshingano ni ukuduhamagara se twari twigendeye? Kandi muri akazi kanjye. Akazi kawe. Ariko buriya nyine babona ibyandi by'abakinnyi. Reka abantu baba baranyuze mu rugamba rwinshi, amasasu abanyura ku matwi, wabona yaravangiwemo akantu gato. Ariko afande buriya nta kibazo, twebwe twe tuba muri izi karitsiye nyine, dushaka wajya uza tukakuganiriza. Amarangamuntu se basha? Na mituweli zose twarazihawe. N'icyiciro cy'ubudehe turagifite. Muri abanyarwanda. Urabona se dusa nk'abakongomani? Mu maso turi abanyarwanda pire. Buri unarebye twajyaga dutora amakawa rimwe na rimwe. Rero reka mbagire inama. Buriya kugira duhembwe terwa namwe. Ese turaguhemba? Twora dukorera se cyangwa ukorera icyo gihugu wavugaga? Ubu ngubu abantu si bagihugu. Abantu ni bagihugu, abantu ni bagihugu. Ariko ni ukuvuga ngo ubu ngubu baranyongeraho utunyenyeri tubiri. Are you playing? Utunyenyeri tubiri duhanye. Twugure umukozi w'Imana. Twuko nakoze akazi keza. Blood of Jesus. Oya, humura humura, ntabwo bigoye. Naho na twagira bakabafunga imyaka, wenda mwemeye icyaha byaba 15. Niko madamu, nako musore, uzi ko dufite imiryango dutunze? Nanjye ndawufite. Imyaka 2? Imyaka 15. Uzi amafaranga naba ninjije? Yo gutubura. Oya, nahinga. Ega buriya ndi umusore, ntanahinga, ariko buriya oya, imyaka 2 aho nawe waba ukabije. Wenda n'icyumweru tukajya kwiga uburyo isomo rimera, ariko ntabwo imyaka 2. Oya, nta by'isomo, isomo Rero reka naribonye. nkubwire muvandi, aho kugira ngo mfungwe cyangwa iyo myaka 2, nagumya mu kazi k'ubujura. Wewe. K'ubujura bayosha. Bari tworohereza ikintu, twacyemeye, twacyemeye, oya, twacyemeye, twacyemeye, ngwino. Bari twacyemeye. Ah, mwicare hasi, mwicare hasi, tuvugane mwicaye hasi. Byo kwicara aho turicara, ariko ntabwo tuhatinda kuko dushaka kujya kurya n'amasaha yagize. Yoso, bya bisambo nabifashe. Intwaro byarazijyanye, n'icyaha biri kubyemera. Madana, nako musore. Bagomba kutwereka aho bazishize. Dufata intwaro. Ceceka. Bagomba kutwereka aho babishize. Abonye bisa nk'ibyihebe. Hagere ku muhanda KK 207 coordinate. Yes sir. Baravuga aho mwazishize. Mbega fande mube, twe twiba intwaro? Igihugu cyatubyaye. Urumva ibyo bintu twabikora? Afande, ushaka kuduteranya n'abayobozi, urugero ngo bazatwime mituweli. Niko kazi twari twifite. Mu mudugudu se turi intangarugero, baranabizi. Aho ugera ibintu Baranabizi twebwe. Kikaragera ku mutwe. Fande, ni ukuri tubabarire, ntabwo tuzongera. Oh my God, bro. Fine. Dore ngibi bya bisambo byatwibye intwaro. Twebwe buriya ni twebwe. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ko urimo satani sha. Ntabwo ari gusa, ahubwo yarayimize nacyo kino. Imbunda ziri Buriya fande, urebye neza ushobora gusanga atari na twebwe. Twe kuko turi abaja b'inkoko. Tukibira n'amafi ku muhanda. Yamanya data. N'injanga bumukije buri munsi. Wakiba ifi yaterura n'imbunda. Bose ni abajura. Byanditswe mu kihe gitabo se? Byanditse muri Bibiliya, mu gitabo, mu gice cya Matayo. Aho kugira ngo ujye kwiba, akaboko kawe wagakata kugira ngo kazakubuze ijuru. Umwana mubi gusa. Listen to me, bro. I told you ntibizoroha, wazaca ku kuboko kawe ukoresha ibi. Bazaba bagusize se? Ese nkorana nawe? Hanze tutanakorana. Ariko buriya bakoze subscribe twanakora. Mu mazi.